Yeah, alright. What's poppy, my people? Nizire kumameze neza cyane aho muri agiye atandukanye. Mbaye kaza hano kuri The Focus. Iwabo dusobanuye tugufa ariko tumeze fresh. Kwitangira kwa filime kacu tutangiye batwereka Siddharth Mahira. Umwana umwe w'ikinege, umuhirwe, umubusinessman w'i Mumbai yose. Uyu mwana rero Siddharth Mahira, ubunanzwe cyane ku kazi na Kasid. Aba ari umujene ukiri muto ariko wigira urunego byahataye ndetse ubutitaye ku bintu by'amasomo kandi aba ari umwaka wa nyuma wo kugira ngo asoze kaminuza. Ahubwo aho kugira ngo yite ku gukora etide cyane yuko ibizami biba byaje neza aboraho umunsi umwe, mu ijoro ribibanziriza Sid yamaze umwanya munini arimo yikinira video game ndetse anirebera za televiziyo. Kubera ibingibi rero yaryamye atinze ndetse Sid yikangura ku munsi ukurikiye atinze ahita atangira kwitegura ariko yakewe. Urumva ntiyabonye umwanya wo gusubira amasomo na gake, bityo bongera kumutwereka ari muri sali aho yagiye gukora ikizami ariko yari abizi neza yuko angaha gutsindwa bikubiye kenshi. Shaisi Mesta aba yamaze kubibona yuko byanze bikunze afite riteke, ndetse ubwo ari gutekereza ukuntu umwaka utaha ubwo azaza gusubiramo iryo somo yageze gutya abona undi mugenzi we mushuti we n'ubundi witwa Rishi nawe byari byacanze mu kizami byamunaniye. Ahita yiruhutsa cyane yuko yise abona yuko bazagarukana gusubiranamo rya somo umwaka utaha. Nyuma rero Sid yatumiye Rishi undi mukobwa w'inshuti yabo witwa Laxmi kugira ngo baze kwigira muri night club, nyuma wagira ngo bari kwishimira wenda ko ikizami bagitsinze bishimire gutsindwa. Ariko mbere y'uko bajyayo barabanza basohokera ahantu muri resitora ihinze byatari barasangira muri uwo mugoroba. Hanyuma mbere y'uko bajya muri ya club noneho barabanza bajya guhaha ikintu bisi byangwe, kandi bari guhaha ibyangwe bihenze byatari imipira ibiki cyane yuko Sidanga ari gukoresha credit card ya papa we. Aba ari ibintu yishimira cyane gukoresha amafaranga utakoreye ukuntu biryoha, ndetse kugira ngo nabyemere n'aba bashuti be bose niwe wabishyurira ibiryo, akabagurira imyenda, akabagurira ibindi bintu byose, kandi byose akabikora wumva yuko nta kintu cyo kwikeka cyangwa se cyo kuzanamo ikintu cy'impiri. Nyuma rero Sid na wa mushuti we byaje kurangira noneho berekeje muri ya night club nk'ibisanzwe ku mugoroba, aho bagiye bagira ibihe byiza barya show ijoro ryose. Ibyo birabaye rero mu gitondo mama wa Sid Salita yaje kureba umuhungu we, ndetse anga ahita amutumira cyane yuko bashaka kungomarana umwanya ngo cyane yuko Sid aba yaramwiranze akaba amaze igihe kinini kuva igihe cyose yatangiriye amasomo nyina yaramukwebye. Gusa Sid ku rundi ruhande ubutumire mama we bamuhaye bwo kujya kumureba ngo babe baganira arabwanga, cyane yuko we icyo abashaka ari ukwimarira umwanya munini yibereye mu cyumba arimo yikinira za game cyangwa se akaba yasohokanye n'abapampi. Papa Sid rubonye yuko umuhungu we amaze iminsi hari ifoto y'imodoka ari kureba ibigezweho igihe we gusangira yahise amuporopoza akantu. Papa Sid yamusezeranije yuko iyo modoka azayimugurira umuhungu we naramuka yemeye kuzakora muri kampani ye amezi atatu yonyine mbasha abandi bana. Sid rero ubwa mbere ibi ngibi arabyanga avuga yuko ubukora amezi atatu ari igihe kinini byataratabivamo. Gusa nyuma y'ibi ngibi papa we n'ubundi byaje kurangira agabanije igihe amubwira ati noneho ngo uyu nukora ukwezi kumwe noneho bwa nyuma nta nyuma rutipe aremera. Nyuma rero Sid yaje kwitabira icyorero cyo gusezera kaminuza yacyateguye n'umukobwa witwa Debbie kuri uwo mugoroba. Ariko Sid ari muri icyo kirori yabaye nk'umuntu ufite irungu, arangije atangira gufata amashusho y'abantu bari bari aho ngaho cyane ko yari afite agakamera gashyashya. Ariko arimo yifatira amafoto atabishaka yaje gufotora umukobwa witwa Aisha wari waje muri icyo kirori akaba ari na mushuti wa Debbie. Uyu mukobwa rero umaze iminsi mike yimukiye muri uno mujyi avuye mu witwa Kolkata, akora akazi k'ubwanditsi mu kinyamakuru kiba kizwi cyane muri uno mujyi wa Mumbai. Sid rero ibyo bintu byaramutunguye cyane kubera ko icyo kinyamakuru cyari kimwe mu binyamakuru n'ubundi asanzwe akurikirana ndetse anishyura amafaranga ya buri munsi kugira ngo bamuzanire. Ndetse Sid ngo ari ukuntu aba akunda amafoto ndetse n'inkuru kino kinyamakuru cyo gikunda kwandika niba atari utwiga kugira ngo abone ukuntu yateretse n'umukobwa. Nyuma rero Sid yatwaye Aisha hanze ku mucanga aho bicaye barimo baganira ariko n'umuri muri cya kirori cya Debbie, ndetse abo ngabo baba bicaye babitegeye umujyi rwose bari kuwureba ubona ko ari ibintu byiza cyane. Ngo wibereye aho ngaho rero Sid yatangiye kubaza umukobwa niba atajya agira ubwoba bwo kuba mu mujyi munini nk'uyu nguyu wa Mumbai ari umuntu umwe wenyine. Umukobwa rero yambwiye ko ngo bimutera ubwoba ariko n'ubundi gukora mu kinyamakuru cyandika byahuza ari ubuzima bw'inzozi ze, bityo nta kintu na kimwe kiba kigomba gutuma atabikurikirana ngo ariko kazi konyine akora. Nyuma rero Sid yatwaye imodoka Aisha amusubiza kuri hoteli yari burarimo, arangije anamuhereza nimero ze kugira ngo bazajye bakomeza bavugane mu minsi iri imbere. Ku munsi ukurikiyeho rero Sid noneho
yagiye kuri ya company ya papa we, imwe muri company ibikora ibikoresho byo mu nzu ikomeye cyane mu mujyi. Ariko ubwo nk'umwana nyine w'umubakire yanze kujya yambaye ibintu by'amakostime, agenda yambara akantu k'agat-shirt cyane yuko ngo bivaga ibintu by'amakostime atari ibintu bye. Akigera rero kuri office, sekretari wa papa we yatangiye kumukemanga avuga ati kizi kijurara, cyane cyane kubera ukuntu yari yambaye. Gusa nyuma amaze kumenya yuko ari Sid akaba n'umwana nyiri gafaranga, sekretari yatangiye kumusuhuza n'urugwiro. Nyuma rero amuhereza ikaze kugira ngo agende ategereze papa we mu biro bye. Nyuma rero igihe papa wa Sid yagiye kuhagerera, yibukije umuhungu yuko agomba kwitonda ndetse agakurikiza amabwiriza ya kampani nk'undi mukozi uwo ari we wese. Sid rero yahawe inshingano zo gukora nk'abandi bakozi bose kuri uwo munsi wa mbere, hanyuma akagenda akurikirana areba ukuntu akazi gakorwa, anagenda amenya amakuru ya kampani agiye atandukanye abitse mu byandiko. Gusa kubera ukuntu ubundi Sid aba ameze nk'umuntu utitaye ku kazi ka papa we, ntago amaye iminota rwose ahita atangira kurambirwa ndetse agashaka kwihagurukira kugira ngo avuga ngaho ngo yitahire. Ariko mbere y'uko agenda, yakira imeri kuva kuri wa mukobwa Aisha imumenyesha yuko rwose kuri ya kampani baba bamwakiriye neza nk'umukozi mushyashya baba wahimukiye. Hanyuma Sid nawe asubiza umukobwa muri imeri awumenyesha ukuntu umunsi we wagenze wa mbere azo gukora akazi muri kampani ya papa we, ndetse we abavuga yuko ngo abakozi muri biro ngo ari ukuntu baba birakaje bigize sirimwe igihe bari gukora akazi nk'aho wagira ngo ni inyamaswa ziryana. Ahagaze ko baba barimo bashaka kumugati shu. Abatipe baba barake ku buryo cya Sid cyatangiye no kubyinira hejuru y'imeza, ariko bose baba bahuze cyane nta no kukireba bagati kiginga shu. Ku rundi ruhande rero Aisha nawe aba afite gahunda zo kuzimuka ahantu bari kuba, kubera ko kageta aba yiberamo kaba kibereyemo imbeba n'ibintu by'ibinyenzi byinshi bigaragara yuko byarinde bya hoteli byari ugutwika. Ndetse na Sid aza kumufasha amuhereza nimero za komisiyoneri bafite inzu za make kandi nziza mu mujyi wa Mumbai. Dukomeje ariko kuri Sid, yaje gukomeza kurambirwa gukora aka kazi hashize iminsi bikeye, ndetse narambirwa kubera ukuntu bahoraga bamubwira afate mu mutwe ibyandiko byinshi bya kampani byose ngo abishyire mu mutwe, ndetse ubona yuko yise yikoramo bya bindi bya ya modoka ihinze kubera ukuntu aba abona isaba gukora akazi kenshi cyane. Nyuma rero Sid yaherekeje Aisha kujya kureba inzu iba ari iy'umukobwa wirya byatari witwa Sonia kuri uwo munsi. Ariko Sid iyo nzu ntabwo yayikunze, kubera ukuntu akinjiramo yasanze ibyumba biri gusa nabi, ndetse bigaragara yuko iyo nzu imaze igihe kinini nta muntu n'umwe uri kuyibamo. Sonia mu Caritas yamuhaye ku dufaranga twa papa bakikodesheje indi nzu. Gusa Aisha we amumana impungenge amubwira yuko ino nzu ari ntari ibi cyane, yuko umuntu aba afite gahunda yo kuyivugurura akayigira nziza kurushaho. Ariko ikintu cya danje n'umukobwa we yanakunze ngo Aisha ni view nziza y'umujyi ibiri hejuru kuri ino nyubako, cyane yuko ngo agomba kuzajya yisokera we akajya guhumeka kuko akameze neza anareba umujyi. Sid yafashije Aisha kugenda agura ibikoresho bitandukanye byo gushyira muri ino nzu, ndetse agura n'amarangi kugira ngo ino nzu bayivugurure, ndetse ahamagara n'abashuti kugira ngo baze bamufashe batere irangi muri ino nzu. Ku rundi ruhande tubona mama wa Sid ahuza Sid n'umukobwa witwa Tanya, umukobwa w'umugabo usanzwe ukorana na papa we n'ubundi yarinde iby'abanganya maniyobogano. Aha ngaha rero yabikoreye muri anniversaire y'igihe ababyeyi be bamaze imyaka myinshi babana. Gusa nyuma mu mwanya utarambiranye, Sid yahamagaye kuri telefone ahamagaye kwa ngo Aisha ari kumutumira iwabo mu rugo. Sid rero nawe wari warambiwe n'ikintu kiruri cyari kiri aho ngaho kiri kubowa, yahise yemeza kuva mu kirori akajya mu rugo kwa Aisha. Aisha rero yaramutumiye cyane yuko ngo yari afite aniveriseri kuri uwo munsi, kandi ngo nta na rimwe aba yagakora aniveriseri ngo ayikore ari wenyine cyangwa ntayiselebure. Ngo rero ibyo byarabaye barinjoyinga bajya no kwicara ahandi hejuru kuri ya nyubako kugira ngo barebe umujyi ari nako bari kwiganirira. Ku munsi ukurikiyeho rero wa mukobwa Aisha yahamagawe na Kabir ukora kuri ya kampani n'ubundi cya kinyamakuru cyo muri Mumbai, ndetse ahangaha baje kumenyesha yuko noneho akazi aba yarasabwe gukora akameze nka stage noneho aba yagatsindiye mu buryo bwuzuye, nyuma y'uko uyu mugabo yari amaze kumubaza ibibazo biri aho ngaho by'ubugoryi umukobwa w'umuhanga nawe akahita abisubiza. Akibona akazi rero bya burundu, Aisha icyo yari akora yahise ahamagara Sid kuri telefone kugira ngo amumenyeshe ibyo aya makuru meza. Amaze kubyumva rero uwo munsi nabwo zari zihita bya bizami zari zasohotse, ibyishimo bye ntabwo byamaze kabiri kuko agiye gucekinga kuri rezerita yatunguwe no gusanga ariwe wenyine uba watsinzwe. Wa mushuti we yavuga ngo bazasibirana asanga we yatsinze. We yari yize nyine ibintu byaramubabaje byatari izi rezerita zo kubona yatsinzwe, ku buryo umujinya yatangiye kuwutura uwo mushuti we n'uri mama we, bose baje kumubwira ibintu biri aho ngaho abatura umushiha. Papa Sid rero
nyuma yaje kumutonganya amubwira ko agomba gusemba bazi mama we nyuma yuko amaze kumenya uko kiba cyamubwiye amagambo mama we akaba yababaye byatari gusa kubera ukuntu Sid yari ifitiye umujinya n'agahinda kenshi na papa we yamubwiye ibindi bigambo ku buryo yahise yemeza gusohoka mu nzu iwabo akaba agataha umusaza yamubwiye ibyo ngibyo wamaze kubyimba sisiteme wanateye kubitavaho ngaho kandi nta n'agafaranga abe nacwa ubwo ako kanya yahise yerekeza mu rugo rwa wa mukobwa kwa Aisha arangije amusaba uruhushya rw'uko yaba hacumbitse byibuze iminsi bikeya acumbikira umusore se Aisha rero wumvaga yuko ameze nk'umuntu n'uri ufitiye Sid deni kubw'ibintu byose aba yaramufashije nawe yemeza kumwemerera kugira ngo abe hacumbitse iminsi mikeya gucumbikirwa n'umukobwa umunsi ukurikiyeho rero Aisha yakangutse rwose ubona ko afite morale nk'umuntu ugiye gukora akazi ku munsi we wa mbere ari umukozi wa burundu mu gihe nyuma rwa Sid narwo rwakangutse rujya kureba muri firigo ruhunahuna rurebamo ibiryo kandi nta mafaranga nta kazi ndetse ibyago bye Sid yasanze nta biryo na bimwe ashobora kurya ari bibisi asanga ibintu by'imboga bibusaba guteka kandi nk'umwana w'umukire nta n'ikintu na kimwe yari azi guteka nyuma Aisha rero avuye ku kazi yatunguwe no gusanga icyumba kiba kirimo umwanda hajagaraye byatari ndetse na nyuma yo kumenya yuko cya Sid nta mafaranga cyo gifite yo guhaha Aisha yagitekeye ibyo kurya rwose kirarya ku munsi ukurikiyeho rero Aisha yagejeje kwereka wa bosi we Kabir inkuru yari yanditse ariko uyu Kabir uhuze byatari aramwirengagiza yanga kubireba ubwo rero Aisha mu ibanga rikomeye yaragiye ibyo yanditse abisiga ku meza ya Kabir kugira ngo byibuze naza guguka aze kubibona nyuma hashize iminsi mike rero Lakshmi yaje kubonana na Sid mu rugo handi kwa Aisha aho yari amuzaniye bimwe mu bintu bya Sid akunda cyane harimo n'akaga kamera Sid rero nk'umuntu wari umaze iminsi afite irungu yahise yongera yisubira muri ya gahunda yo kuzajya afata amafoto bya atari akanafata amashusho agenda afata ibintu bigiye bitandukanye abantu ahantu hose agiye anyura ku buryo byaje kurangira ari kwiga guteka amagi abishijwe na wa Murandi Road kugira ngo aze kubyakiriza Aisha igihe ari buze kuvira ku kazi ariko Aisha nayo ku rundi ruhande ubuzima ntabwo bimworoheye nyuma yuko cya kibazo cye muri Kabir kimusabye yuko agomba kujya kura ibyandiko bidafite umumaro ku meza ye kandi muri ibyo byandiko harimo n'aya nkuru yari yanditse kubera rero n'iyi stress yo ku kazi Aisha yatangiye gutonganya Sid kubwo kumusanga atashashe ndetse mu cyumba hose yajagaraye ndetse uyu mukobwa abarambiwe kubona urunkungu rumeze nk'urugo rudashaka gukora agasuku na gakeya ku buryo Aisha yahise akubita hasi igikapu cye ahita yikubita avaho ngara agenda asiga Sid wenyine mu nzu ubwo rero Sid yagiye guhamagara Aisha kuri telefone kugira ngo amusabe imbabazi ariko uyu mukobwa ntabwo bari kuyifata n'ubu ngubu aba yanze ubwo rero Sid mu ibanga rikomeye yicariye ku ntebe ari gutekereza ikintu agiye gukora ari no kwibaza ku magambo Aisha yose aba yamubwiye amaze kubitekerezaho rero yahise yumva ikosa aba yakoze arangiye yihuse cyane yahise atangira gukora amasuku aho ngaho mu nzu no ku gitanda cya Aisha ku buryo umunsi ukurikiyeho igihe Aisha yagarukiye avuye kwa mushuti weho yari yaraye yatunguwe no gusanga inzu noneho irimo isuku ya danje nyuma rero bari kuganira umukobwa Aisha yasabye cya Sid kwisubirira mu rugo n'ubundi kikajya gukora muri ya kampani ya papa wacyo gusa cyo kiba cyarabyanze kivuga yuko ngo gishaka gukora akazi gatandukanye na bya bindi papa we abasanzwe akora ngo bashaka gukora akazi ngakunda n'ibiki n'ibiki nyuma rero Aisha nk'umukobwa wari umwana mwiza kibyumva yahise ajya kumuhuza na Amit ubusanzwe ashinzwe ibintu by'amafoto muri ya kampani imwe n'ubundi umukobwa bakoramo ndetse amaze kureba amafoto Sid yagiye afotora Amit yishimiye cyane impano n'umusore bafite bityo ahita ahitamo kumuhereza akazi ariko akabanza agakora stage kugira ngo nyine barebe niba arimo neza ndetse Sid anamenya nako bakitwa Tanya kaba gashinzwe ibintu byo kudesigninga muri ya kampani nyuma y'iminsi mikeya atangiye gukora ya stage ku rundi ruhande tubona mama wa Sid yaje mu rugo kwa Aisha aho yari aje gushimira umukobwa kuko kuba yaracumbikiye umuhungu we iki gihe cyose ndetse ahangaha bamuzaniye kaswa kudufaranga gusa Aisha mu kinyabupfura aya mafaranga yarayanze avuga yuko ibi byose yaba abikoze kubera ko Sid abasanzwe ari inshuti kandi inshuti nziza mama rero abyumvise yapfuye gusiga itwo kurya Sid abasanzwe akunda arangije asaba umukobwa Aisha kutaza kubwira Sid yuko yageze angaha muri ino nzu Sid rero nawe yatangiye kugenda ahinduka umuntu muzima nyuma yo gutangira kubana na Aisha ndetse igihe cyose akayagerageza gufasha umukobwa no mu mirimo yo mu rugo apana kwa kundi yari idebe ndetse aba ari umuntu watangiye gukunda akazi ke cyane cyane yuko aba arabonye akazi ameze nk'aho yari asanzwe akunda ndetse ari n'inkinzo zize yumva yuko ari wowe umuhamagaro we nyuma hashize iminsi rero igihe yari amaze gufunga ku kazi Sid na Aisha bari gutaha rwasi rwabwiye umukobwa yuko ngo uri buze guhura na Tanya muri club nimugoroba
gusa Aisha narwo arusubiza wumva karimo akantu kagashyari kenshi umukobwa ameze nk'umuntu ufite ishyari siride kubera ukuntu abari kugenda yegerana cyane na Tanya ariko umujama we nta kintu na kimwe amenya kubera ukuntu nyine n'ubundi abakiri de mu mutwe ngamenye ko umukobwa aba yafuye ku munsi w'icyo rero Sidi yabonye akaraka ko gufotora umugore usanga aturanye na Aisha hanyuma igihe ari kubafotora afotora akana na mama wako ahangaha byahise bitangira kumwibutsa nawe ibintu byo mu bwana bwe kubera ukuntu yakundaga kumarana umwanya munini na mama we ndetse Sidi ahangaha nibwo yahise abona ko urukundo rwa mama we nabyo ari byose yamubwiraga ari uko abamukumbuye Sidi yahise ajya guhura na mama we aho yagiye amusaba imbabazi kubwo ibintu byose aba yaramubwiye n'aya magambo yo guhubagurika ku munsi ukurikiyeho rero Sidi yahuye na Amid ahamwe akurusha kugira ngo ari buzafotora amafoto noneho azashyirwa kuri cya kinyamakuru cyo kizasohoka ariko anerekane yuko nawe ari umuhanga kandi nubwo akora sitaje akaza akora gashobora kujya hanze kandi kabaye n'akazi gasa neza hanyuma Aisha ku rundi ruhande nawe za nkuru yarasanzwe yandika noneho zemewe na wa boss we Kabul yuko ishobora gushyirwa mu kinyamakuru kizasohoka mu gihe gitaha cyane yuko noneho kabaye yanditse inkuru zifite umumaro kandi bigaragara ko nizamwe zabaga zifite umumaro ngo runurukaba ruko zitazisuzuma ndetse nyuma y'iminsi mike ya Aisha yatangiye kubona ukuntu Sidi aba yaragiye ahinduka akagenda umuntu mwiza ndetse umuntu unakunda akazi ke byatari ndetse na nyuma rwose tubona Sidi na Aisha bagiye mu karori kuririmba indirimbo za gakondo aho bagiye barishima ndetse nyuma batashye noneho Sidi atumira Aisha kugira ngo baryamane ku buriri bumwe nyuma y'igihe kinini bajyana umucu ntabwo bararanaga ndetse Aisha koko yarabyemeye araza bararana cyane yuko nawe yaratangiye gukunda Sidi byatari ndetse ku rundi ruhande Sidi noneho aranishima byatari nyuma yo kwakira ibaruwa ya promotion imubwira yuko noneho ubu ngubu abagiye kungiriza umufotografe usanga afotora ino company ndetse akakiye n'umushahara we wa mbere nyuma rero Sidi yerekeje kuri ya company ya papa kugira ngo ajye kumusaba imbabazi bwo kuba yaragiye atamuseze ariko agiye no kumukatira avuga yuko ka kazi ko muri ino company ya papa atagakora ngo cyane yuko kano kanyanga afite akazi ari kwishimira cyane kandi asanga afitemo n'umuhamagaro ndetse kwanza akaba yakiye n'umushahara we wa mbere uhanye ni 30 papa rero yumvise aya magambo umuhungu awe kumubwira papa rwose ibyishimo byaramurenze arahaguruka arahobera umuhungu we cyane yuko yumvaga ko yatangiye kuba umugabo nyuma rero asubiye muri ghetto Sidi yari amaze kwanzura yuko agiye kwisubirira mu rugo kwa mama we cyane yuko aba adashaka gukomeza kurusha Aisha ukundi ndetse anga amaze gupakira utwangushye agahita amenyesha Aisha yuko ubungubu nk'umwana wagiye kwisubirira mu rugo cyane yuko n'undi bibazo yari afitanye n'umuryango uyo byakemutse ariko Aisha aboneye ko ameze nk'umuntu utabyishimiye igihe Sidi yari ari kwitegura kugira ngo ava aho ngaho agende birangira bazanye akantu ko gushwana ndetse mbere yuko Sidi ava aho ngaho mu rugo ngasubira iwabo nyuma rero tubona Sidi ameze nk'umuntu wishimye byatari kuko yagarutse mu rugo cyane yuko noneho ngungu ashobora kwiryamira muri bwa buriri bwe bwiza akanaba ahantu heza ariko Aisha we ntabwo ari kuba bimeze kubera ko abasigaye afite irungu rya danje kubera ko umuntu we yamaze igihe kinini babana aba yamusize akigendera nyuma rero tubona agakoze ko kwa Sidi kamuheza ikinyamakuru aricyo cya kindi kimwe n'ubundi Aisha basanzwe akoramo rutipe iri akigifungura yahise agwa neza ku nkuru iba yanditswe na Aisha ndetse ku bw'amahirwe ahita abona yuko ino nkuru ibijyanye n'ubundi n'ubuzima bwa Aisha muri uno mujyi wa Mumbai n'uburyo ngo abe yarahuye n'umusore na bya bindi byo kubana byose yabishyizemo ndetse mu ino nkuru rwose Aisha abayishura yuko yibereye mu rukundo rwa Danje na Sidi ibintu bita bituma bwa rutipe ari bwo rumenya yuko bya bindi byose yakoraga n'ibivugishaga byose yabiterwaga n'urukundo abamufitiye Sidi rero nawe nta kujijinganya yahise yerekeza ahandi neza kuri beach cyane yuko yarabizi neza yuko Aisha nawe ari hari kubera ko Aisha ariho hantu hambere yakundaga kuba yibereye igihe cyose atari mu rugo ese agafilmi kacu kagera ku musozo tubona Sidi agera neza ku mucanga agahita abwira Aisha yuko nawe ngabamukunda byatari hanyuma akahita amuhobera byanjye bita binashyira itangiriro ku rugendo rw'urukundo rw'aba ngaba bombi ya agafilmi kacu kuri musozo nanga karangiriye rero nizere yuko kabashimishije iyi ngiyi ya The Focus until next time peace out.